Yes, reka nongere ngo ikaze gukurikiranye ikiganiro hanyuma nkuko nabikubwiraga nyine uyu nguyu turi kumwe yitwa Christopher Muneza hanyuma akaba afite indirimbo cyashya cyane yitwa Simusiga. Reka tuganire nawe agira byinshi cyane atubwira kuri projet ikaze Muneza. Nakuze cyane Boskizo. Bimeze bita makuru. Free sun. Twinjire rero muri Simusiga. Nje nyumazemo igihe ahubwo kare muri Simusiga. Ninde rero utaraza kugusiga kuri iyi nshuro? Abantu bose simbasiga hanyuma na Simusiga ubwayo nayo ntidusiga. Ibintu ni sawa. Donc indirimbo nshyashya Simusiga yasohotse mu ijuru ry'ejo. Isokana ari audio na video yakozwe na Mariva, audio yakozwe na Medbeat muri Monster. Hanyuma nanjye umuhanzi umva ari ibyo. Hanyuma hari utubazo mfite tw'amatsiko, hari aba producer nari nkumenyereye ariko kuri iyi nshuro biragaragara ko ibintu byawe byose byahindutse. Ari uburyo waririmbye muri Simusiga, ari umuntu wagukoreye video. We nibutse ko mwakoranye ariko ni gakeya cyane, ariko nka Medbeat ndumva aribwo bwa mbere agukore. Ibyo byose byatewe n'iki? Nka Medbeat dusanzwe dukorana cyane, ahubwo nibwo bwa mbere dukoranye indirimbo yanjye nje ku giti cyanjye. Nk'indirimbo za Tigo twarazikoranye, nakoranye nawe cyane. Ni indirimbo na album nayo mfite album hariya. Hanyuma bijyanye n'imiririmbire rero ndirimba bijyanye na beat ndi kuririmbiramo, nicyo cyasabwaga kugira ngo ndirimbe kuriya nyine miriya beat nashakaga kuririmbiramo. So byagombaga ko ndirimba kuriya nyine kugira ngo nyirimbiremo. Abantu benshi banyandikiye ubutumwa bambwira ati Christopher azanye ni creativity, ntago babimenyereye kuririmba kuri ntago nshiza amakenga neza ikintu cyaguteye guhindurira style ukaza muri ra style. Nagize rêve kuva kera zo gukora ibintu biri unique. Hanyuma rero naje kurealiza ko nyine cyari cyo gihe cyiza cyo gukora ibyo bintu. Ntago ari biriya byonyine, muzumva n'ibindi byinshi. Niho ndi kuganisha umuziki wanjye n'indirimbo izakurikiraho n'izizayikurikira. Ntabwo bivuze ko wa Christopher kera atazakomeza kubaho, azakomeza kubaho muri za ndirimbo n'ubundi, ariko n'izindi ibi ni bimwe mu byo nshoboye abantu batari bazi. None se ko iki wafashe umwanzuro wo gufata Simusiga ukayikora as audio ukayibika ukavuga ati nzayisohorana na video? Ubundi dusanzwe tumenyereye ko abahanzi mu Rwanda bakora audio hagashira igihe abantu bakabanza bakayikunda then bakabaha video. Na famille ibyo kuba bikorwa gutyo ni bimwe nyine mu byashobokaga, ariko n'ibingibi bigiye mu bindi n'abandi bazakora. Ese Christopher, umuhanzi ubona uhagaze neza mu Rwanda kuri inshuro ku bwawe ninde? Umuziki nyarwanda muri rusange uhagaze neza, biragoye gukuramo umuntu umwe ngo uvuge ngo ni uhagaze neza. Keretse hari ibyo washingiyeho kambaza, ariko nta nubwo usibye ko nkunda umuziki indirimbo zose nzimenya, ariko ntago ntekereza ko nakwicara ngo ntire ku munzana abahanzi. Ngewe nk'umuhanzi mugenzi wabo. Hari abantu benshi cyane bahoze ubwo warangizaga amasezerano yawe muri Kina Music bavuze ati Christopher ashobore kutazashobora imikorere ye ku giti cye, ariko kano kanya igikorwa wasohoye abantu benshi ndumva bagishimye, noneho bamara impungenge azi Christopher uri kwikorana ku giti cye. Kuva nava hari ahantu nakomeje gukora ibikorwa byose neza nk'uko byari bikwiye kandi biri ku rundi rwego. Nakoze concert ntivayo byihuti, nakoze indirimbo yitwa Radisson Blue. Mbikora naho ndurabikora. Nakoze indirimbo yitwa Ijuru rito ndayisohora, nagiye muri za Guma munsohoye video. Ibi ni ishusho y'ibishoboka. Ni byiza ko ibikorwa bivuga ntago. Yes, wenda tugera ku musozo w'ikiganiro turimo turagirana Christopher, hari indirimbo wigeze gupostinga na Medina ubwo arayipostinga ko mufitanye indirimbo, ariko indirimbo twarategereje twarayibuze. Indirimbo ntabwo tugize dushyira igihe cya exact izasohokera, irahari. Twanayikozeho akimara kugera ino, tuyongeramo ibintu nyine kuko none twari tubonye opportunity turi kumwe. Abakunzi bawe bayitegura. Yego. Noneho abantu bari badukurikiye by'umwihariko abafana bawe bitwa ngo cyo imanzi. Yes, imanzi zidukurikiye kano kanya. Noneho gira ubutumwa uzigenera. N'abantu nkunda cyane, nibo motivation ngira ikomeye mu muziki. Ntabwo ntekereza ko nafite kuba nkora ibi bintu nyine nkora biragoye. So ikintu rero kintera motivation nibo barakoze cyane guhitamo gufana umuziki wanjye. Nge nta ruhare nabigezemo kugira ngo babikora, ariko ndabashimira by'umwihariko
ntago biragoye ko umuntu yabisobanura ukabyumva nibo bangejeje so Imana ibaho umugisha bareke dukomeze dupushinga cyane dukunde abahanzi nyarwanda nanjye kuba umuhanzi nyarwanda ariko nibuka ko nibyo umuhanzi wese nyarwanda n'umuziki nyarwanda muri rusange tubikunde tubigeze ku rundi rwego. Okay, Christopher akoze ariko nanone akira ifashe mikoro hanyuma imanzi mbere yuko nzereka iyi ndirimbo mu rwego rw'amashusho banze ubashirireho n'akantu kayo. Uyu wene simusiga baby girl simusiga uyu wene simusiga baby girl simusiga. Yep. Yo, this is boy Christopher. Iyi ni indirimbo yanjye nshyashya yitwa Simusiga.